Ese ubwo reka nkubwire, reka nkubwire, ese ubwo naje ngewe nkatanga uburenganzira bwo kugurisha iyo nzu, wabigenza ute? Ni ukuri ndakwinginze, irengagiza ibi byose naba naragukoreye. Ni ukuri umbabarire, ndakwinginze, mbabarira, ni ukuri byirengagiza. Oya, ntabwo ngiye mbyumva, ntabwo mbyumva, ntabwo mbyumva nta na gatoya. Ngewe ubu ngubu namaze gufata umwanzuro, nafashe umwanzuro. Iyo nzu yo muryaniramo ubu ngubu ngiye kuyigurisha, kandi ubwo ndagukupye, ndagukupye. Ndakwinginze, cy'inkoni zamba, mbabarira, ndakwinginze. Ariko kama waba wari uzi neza ko indoto zanjye ari ukuzakata umugabo ubugabo bwiwe? Hanyuma ukabugira ute? Nkabufata nkabumwokereza, nkabumuha akaburya, kuko abagabo mumaze gufata abagore nk'aho nta bwenge tugira. Njye Rebeka rero ndaza kubaha isomo. Ariko ujye nizere ko muba uzakata ubugabo ntarimo ndi umugabo rwose. Umugabo uwo ari we wese watinyuka gushaka gukinisha ubwambure bwanyu mu nyungu ze bwite, uwo ngo azabera abandi urugero. Tambuka nongeye kukurongora. Tambuka, manuka. Ese Sake, kuva ryari wasaze ko ntabimenye? Ntushatse kuvuga ko umuhigi ari ugiye guhinduka uhigwa, eh? Numva ko bigeze ubu ngubu. Kumvikanye ko Ubu ugiye kwicara noneho. Urabizi ko ubaza kumbaza. Nyine byoroshye, nyine tuganire. Oya, reka nkwereke. Ah. Ubu nta misatsi nsigaye. Noneho nzakora ibyo uzashaka byose, nta kibazo. Dore uko kimeze. Buretse ngiye guhigana namwe, uraza kumbona mwebwe, buretse urambona. Niko se madamu, mbese ko wansuye ntahari, bimeze bite? Nimuka se ni mukiri wawe? Umva, genda uwimutse uramubona hariya. Indugo ninde watinyuka kwinjira mu nzu yanjye akunda igihe baranze? Okay, reka tubitege amaso. Ariko ubundi wahetse kwirukanka nyuma y'ibyagusize, ubundi ugatanga inzu y'abandi, ubundi ukangana nk'abandi bose. Umva, ndashaka kwereka uriya mugore ko njye Rebeka ntakinishwa habe na gato, urumva neza? Eee, mukomeze mushwanyaguranye mbareba. Hakundi uriya mushenzi ngo ni cyuma kanzareko, ndamucagagura muce mu duce nangiza turye. Ese yagukoze iki kandi? Umva, ibyo byorere, ibyo ni byo ubizi kandi nyine bayi. Nakugiriye inama ugende witonze hato udahura n'ibibazo. Ariko none harya ngo uri umuzimu mada? Umva rero nkubwire, kugira ngo mpangane nawe mu buryo bweruye, ubu nanjye mvuye kwihindura we, urumva neza? Ubu ngubu narabyivu. Umva nkubwire, umuzimu ni wowe. Harya ngo warangije akazi, ubu ibintu bigiye kuba ni isosi. Ubushize waramfatiranye, urangije uvanga uzi nkundusha imbaraga. Ndaje nkwereke ko njye Rebeka nta mikino ngira, kugira ngo nguce mu nzu yanjye uko nzajya ngusanga hano nguhondagura kugeza igihe uhacikiye. Uranyumva neza wa mayibobokazi amushenzi? Reka ndakujya mbwira ngo ushwanyaguze. Shwanyaguza nda wa mayibobokazi? Mayibobokazi ni wowe, wowe wirirwa mu nzu y'abandi utarayuhiye. Ko nzamvira no mu nzu. Uretse inyana y'imikakazi ariko irambona. Kandi Irambona. wa mugore ntabwo wumva. Umva nkubwire rero. Gusa mugore, njyewe uranzi igicuma cy'umuringa, urangiza bagenzi banjye, eh? Umva nkubwire. Iki se? Iki ngiki ntabwo kikuzi, urumva neza? Ningicisha kuri iri josi ryawe ntiriveho, nibwo ndi bumenye ko koko hari ikintu mupfana. Ahubwo kwicira umuntu sinamwishe, ejo ko ariwe nzakurikiza. Hoya, ibyo si byo ndi kukwishyuza. Ni ibiki se? Zara we kumwica waramwishe. None? Ndabizi kandi naranabibonye, ariko ikibazo ni uko yongeye akazuka. None njyewe uranziza iki? Ndakuziza kuri ikigoryi, urumva? Kuri iyi nshuro rero ufite amahitamo aya abiri: urahitamo kugenda ukica uriya muzimu, cyangwa se wowe ubwawe ukiyahura, njye nkazasigara mpanganye nawe. Nubwo wa mugore utabona, ntuzugire ngo ndi umuntu ndagushyira icyuma ku ijosi ryawe, urumva? Ntabwo uri muri acting yo gukina filime, njye mba ndi mu kazi kose, urumva neza? Umva nkubwire, kuri uyu munsi nibwo ugiye kubona Rebeka uwongeye wandushenze. Ubonye neza ko nzagutera inda nayibonye. Ngaterwa amazirantoki wangegera. Nzagusambanya kandi uzayibona, ni ukuri nzagusambanya. Nguhaye gaso. Gasopo? Aya ni amahirwe ya nyuma. Nyine. Nayo ijosi nzarikuraho. Ese kiba utampyetesheje? Kandi ntagucyetesheje. Umbwira ngo ashaka kwica bya nyabyo, ariko nawe ko mbona wabuze uri kwica koko, urabona washobora kunyica? Ariko uriya mugore yaba injiji koko, ubundi yabonaga wowe wabasha kwica umuntu. Yewe data we, none wese ni ukuvuze nakugira umuzi nakwica, utajya kuzana ibintu by'ubugore by'amagambo menshi cyane. Uretse sha hagera kujya kubona ikiraka cyo kukwica, nibwo uzabona ko ndi umugome wa nyawe. Wow, cyangwa mu merwe kuza ukanyegera, ndabona useka neza. Ariko urabura kumbwira amagambo meza njyana muri mood, ukambwira amagambo atuma nduka. Niba se ahubwo wanamugana ubona ko hasi bigenze bite kurimo kumutera none? Wamubwira ko ndi umuhigi akanya, urabyibagiwe ko ndi umuhigi? Ubu ugiye kuba umuhigo. Gute se ngiye kuba umuhigo kandi? Eh? Nanjye kujya gukuramo ikariso nuteye kumota bigeze aha ngaha. Reba ibyo we, umva, mbabara. Ese twumvikanye ngo iki? Umva, ubu ugiye Ugushana n'ingufite urabuzi neza. kugukiza. Urabuzi. Noneho wanjijiwe, n'undi munsi ntuzongeye kunyoberaho. Mwatubonye amatwi erega, mwumva ko abagore ntacyo dushoboye. Buretse umenye ko turi abagore kandi turashoboye, ntabwo muzamwirirwa mudutesha umutwe. Ariko si ibi ni ibiki koko? Si bwo abagore bagusajije, narabikubwiye. Ariko mama dusajije nawe urimo, kuko iyo ntekereje ukuntu ntari kuvanamo akenda k'imbere, umujinya urandya, hano ntabasha kwishima, ni ukuri. Ariko sake, ubundi ubwo uzavamo umugabo. Eh? Ubona uri umugabo? Ndi umugore noneho, niko ushatse kuvuga. Umva, inyuma uri umugabo, ariko amagambo akuvamo imbere ni ay'abagore. Jyewe byaranshanze icyura icyo. Ngo nkubwire wa mugore we, utandakaza nkakujeba, nkongera nkakujeba, nkakujeba, kandi urabizi ko kujeba umugore utari wawe ni amahano. Rero itonde, witonde, utankoresha amahano. Ariko na rumwe. Ese ubundi urarinda ushaka kunkuramo akenda k'imbere ujya kugafura? Ubundi wasanzwe umfurira akenda k'imbere? Oya, ndashaka ikiri inyuma yako. Ese ntabwo ako ni ukwibata nk'umwana, nuko. Ariko rwose sake, nuko se abagore ufite ntabwo baguhagije? Umva, barakubesha wa mugore we. Njyewe sake ntabwo nahorera indyo wosha ari imashini isya amabuye, dore ko ariyo washamwe ibigori ntisya. Rero ugiye gupfa rero utabibonye ibyo ushaka. Barakubesha, ariko sake icyo ashaka amafaranga arimena, arasohoka kandi agasohoka. Subiza hano misa, kuko ntabwo uzigera ubibona. Ariko urabesha, buriya ntabwo ubizi. Urankanze nkanze we. Ariko ubundi sake, ntabwo mushobora kwitekerezaho niramara yawe mukansohokera mu nzu? Wallahi nyumvira nk'ayo magambo batameshe koko. Kumbwira inzu yanjye nyibamo, wayo ugasoramo iriya ndaya yicayemo ngo ni Rebeka. Hanyuma iyo ugiye kurara ubundi arayemo, uzi ko kiriya ari icyari nubakiye inzererezi nkamwe. Wa mugore we, uti ibintu byo gushaka kunyitukishwa ukamenyera, nkagutura umujinya ushushe nkagusukaho kabisa. Eh? Ukagira ngo ni ikirunga kikumenetseho. Umva Sake, aho bigeze ntabwo ushobora kunkanga uko wiboneye. Ariko umva Sara, mva nkubwire, reka nze nkoreshe inama za marwa sha. Urabona uramenyera ukankora ku matama nta n'isoni. Umva nkubwire, ubu naje nje ntabwo ari bya bya kera mwirirwaga mungaraguza agati, n'uri bugerageza kunyitambika imbere ndahangana nawe. Reka ngucire inkoni sha, mbanze ngushushe kandi ndahera kwa mabuno kuko ndabona ufite agasuzuguro karenze. Reka nze nkwereke ahubwo. Kirute? Reka nze nkwereke. Esa, ariko ndaza kwica umuntu. Sha ndakubonye. Rebeka, kama kana ndabwa. Ntubaki? Ndayamye ndayintambara ndi kunanura amushenzi mu misara. Ndi mujonjanje. Imyenda? Ndayamye ndayintambara. Aha muri iyi nzu harimo imyenda yawe. Cyakora hari ikariso n'isengeri, kandi ndumva ari nabyo wagenda wambaye. Ngo? Ariko sambaye ikariso njye ni umusazi. Mbese ntabyo uzi. Nyine niyo wagenda wambaye, kuko ndumva aramutse akubonye yahita yikanga, nyine agahita amenya ko byajaguye burundu. Ariko uzi n'ikindi, igihugu kidakubita imbwa cyorora imisega. Reka nze nkwerekesha. Gira. Mva nkubwire, n'undi munsi iyi ni gasopo nguhaye, uri kumva? Ntabwo ari njye wakubwiye kunanirwa guhitamo kugumana n'umugore wawe, urumva neza? Izi ni ingaruka zo kutamenya guhitamo. Cishe gusa. Mva nkubwize ukuri, ngiye kubagurira kimwe bajanja ubwo butwa mwese. Nakusana akabaye mbikubwiye uretse. Abarozi ni abahatembera, naho abandi bo nta kibazo bafite. Ariko muzi ko ubu tuvugana turi muri tize zo kwicara muri siporo. Ariko noneho narumiwe ku myitozo yo kwicara cyane. Aho gucunge neza nawe utaziyica, kuko usigaye mbona nawe hari igihe kizagera ukiyica. Aho ni mu nyumvira, ariko madamu nzakwica uyibone. Wanjye n'ubu nabikora mbwira nakwica buriya n'ubisha mbwira mbikore nanga mbwira nabikora. Ariko undi musore wavuye mu bintu by'ubugoryi nkakwereka icyo gukora kandi ukareka ibintu by'ubusazi urimo. Atari ngo byo kunkwita ibintu wangu narabibonye wa munsi. Reka rwose. Umva nkubwire rero, ndashaka ko tujya tugafata iriya nda ya Rebeka tukayibika hahandi nawe kwihagurutsa bizamugora. Urabinyemereye? Ibyo ndabyemeye. Abakangushaka kugira ngo nkwibutse, numvise ngo kwa Sake hari umunsi mukuru, ariko tukazajya tugera aho turi kumwe twagireyo tukaburuga bose bagapfa bagashira. Tukaburuga bagapfa ntindi sho. Ubu nibwo utangiye kuba umugabo. Mbasa ahubwo wereka gukora akazi neza uzanyiture nyuma nta kibazo. Kwitura byo nta kibazo nzakwitura. Ariko buriya ikintu kimwe kirabura, nagusaba akantu gatoya. Nk'ubu tujyanye ukandaza ijoro rimwe bukaca mu gitondo, ntabwo waba ugabanye amadeni ubyumva? Umva mbese, mva ntabwo buryo bumeze gutyo. Icyo nzakwitura kiruta ibyo ngibyo urimo kunsaba. Udasanzwe kandi. Mwe nari mukeneye kabisa. Mwe mukeneye. Uranshakishije ko ntabwo njyana nawe. Ese muri iminsi ngufite iminsi mukuru hari iwawe. Ibyo sindabikubwiye. Ariko abantu b'inaha mwabaye mute? Mwamumbaza iki se? Uretse wumve kandi. Ndabona ujya umbona ujya ufata nk'umucunguzi. Urumva? Ujya ufata nk'umucunguzi kugira ngo umbwire wari ukuri. Ufata nk'umucunguzi wanjye wowe? Nk'umucunguzi nyine. Hagatodo wowe ngufata nk'umucunguzi wanjye. Uzi ko ntanagufata nk'isazi ndira amabyi. Kandi ukuntu uganiriye nawe. Kandi wenda ikintu cyakugira inama muri iyi minsi, umunsi mukuru wawe hari umuntu uzaza kukurogeramo, ntabwo ubizi wowe. Mubwire muri iyi minsi mukuru ufite, Sara ashaka kuza kukuroga ugahita upfa. Uvuze? Sara akakuroga. Sara ndoga? Akuroga nyine. Ariko uzi n'ikindi, ngiye gereza, ariko ntacyo nshaka gereza, nivuganye ikibi. Umva Sara, genza ibintu gake, genda gake gake, shyira umutima hamwe. Ahubwo wowe uzaze ushake tubigane nk'ukuntu uzabigenza, ubundi ngufatire abantu baguhe neza. Nkunda imbwa ntacyo zimpaye, nawe ndumva ngukunze. Utangiye kuntuka, nyamara nkora kabako kanyaga nubwo ari kumva uko byari kugenda. Kanyaga bagakwiye. Ko mushira Sara niko jewe mugore hajya urashaka kundoka, niko wibwira, ntabwo arakwanya bwinshi wabwira ukabumara. Ariko wa mugabo sinakubise rimwe, ntabwo uri guhagije. Amafaranga yanjye byabaye rimwe sha, byabaye rimwe ntiyanjye ari igihe byabaye rimwe, nkubwire ngo byabaye rimwe. Ubu ngubu wongeye yewe sake natamba inkokokazi. Ariko sake ni impanga yanjye ushaka cyangwa ikindi kintu ushaka? Kariya kicara kicaye mu nzu yawe ntabwo kazi, ntabwo karuzi, wakirukana kakangaza. Ariko ubundi aho twabonye wigeze wumva hari n'umunsi n'umwe ntekereza kuba nakuroga wowe? Ubundi ibyo ntirirwa wumva wabikuye he? Wanjije y'umugore wese nyobeye ko ushaka kundogera mu munsi mukuru. Turajya matemba mu kanya. Umva nkubwire rero, ndashaka ko tujya tugafata iriya ndaya Rebeka tukayibika hahandi nawe kwihagurutsa bizamugora. Urabinyemereye? Ibyo ndabyemeye. Abakantu ushaka kugira ngo nkwibutse, numvise ngo kwa Sake hari umunsi mukuru, ariko tukazajya tugera aho turi kumwe, twagerayo tukabaruga bose bagapfa bagashira. Tukabaruga bagapfa ntindi sho. Ubu nibwo utangiye kuba umugabo. Sawa, ngaho nyisha niba ubifitiye ubushobozi. Oke, reka nkubagira ibisiga noneho, reka nkubagira ibisiga ubone ko njyewe nta mikino nyongera. Nkubagira n'undi munsi ntuzongeye kumenyera. Umva Sara, umva ibyo bintu biraje ko nkubita ku matama. Uranyumva neza ngo ntabwo bakubita abagore. Ndaje sha, ndaje nkwereke mu buno. Sha Sake nta bugabo bwawe rwose, sha nta bugabo bwawe rwose pe. Noneho kugira ngo nkwereke ko ndi umugabo, niyo mpamvu ejo bundi ngira ngo utumiye mu munsi mukuru nzagera. Wowe ejo bundi nzarugamo na mwene wanyu. Wenda se ukurogeramo ko njye nta mwene wacu ngiye ngira umurozi. Ubundi si iyo minsi mikuru ni nyamake. Njyewe Sake ndashaka kwereka abantu muri uyu mudugudu ko ndi umukire. Urumva? Mberekeye neza ko iyo nshatse umwijima mbagiye ihene yose izisigaye nka z'abaturanyi bakiriye. Ndumva byo kaze byo. Ndumva azaba ari neza, nzaza pe, nzaza ntacyo. Si ubundi ndi uzakuroga. Nuramukubitwa n'inkuba ngo ni Sara. Wasanga umubeshyera ko mufite ibintu byinshi mwamupfa. Ariko aribesha nta bazankura. Umva nkubwire, umunsi mukuru wanjye nzazana abasekirite, uzabibona bazaba bahari. Noneho ikindi n'imbwa zisaka uburozi nazo zizaba zihari. Wasanga uri no kumubeshyera nta wamenya. Oya, ahubwo mva ngusaba akantu, uzamunekere umenyere amakuru, nzagusengera kandi nzabikora. Ubwo nimenya nyine nzakubwira vuba. Oya, uzabinkorere sibyo? Yego, sawa. Sawa.